Filime yacu itangirana umuryango wishimye. Umubyeyi w'aba bana yitwa Kerema, ubundi ahita afata abana abajyana ku ishuri. Gusa uwo mubyeyi mu kugenda yabonye imodoka itwara ibishingwe, ubundi ahita yibuka ko nabo bifite, ahita aza kubitora. Umugabo filime yacu ishingiyeho, ariwe Jackie Chan, aza gutwara ibishingwe, bigaragare yuko anakunda buno mudamu Kirema. Jackie Chan n'ibyishimo byinshi agiye gusoma uwo mudamu, ahita amwibutsa yuko mu modoka ye harimo abana be kandi bakaba bari kumureba, bityo akwiye kwitonda. Bano bana bigaragare yuko batishimira buno mugabo Jackie Chan, kuko iyo ari kumwe na nyina bumva biri kubaboha. Naho Jackie Chan n'uwo mudamu we bo baba bishimiranye cyane ko bose bari mu zabukuru. Gusa bano bana bo ntabwo bibashimisha habe namba. Tugaruke mu masaha y'ijoro, ahantu mu kabara, tubona wa mugabo Jackie Chan ari kumwe na wa mudamu, birengagije ba bana, ubundi baratembera kugira umubano wabo ukomeze usugire. Gusa Jackie Chan akomeza kubwira uno mudamu ko yifuza yuko umubano wabo wagera kure. Gusa nanone uno mubyeyi akagira ikibazo cy'abana be, kuko ntibishimira uno mugabo. Gusa Jackie Chan mu kwikomeza abwira uno mubyeyi ko azatuma abana be bamukunda. Gusa ibyo ntibyatinze, Jackie Chan bahise bamutelefona kuri telefone, ubundi bamubwira yuko agomba kujya ku kazi, kujya kuyora ibishingwe nk'ibisanzwe, kuko niko kazi yisabiye. Twongera kubona Jackie Chan mu modoka nziza, ahita aza ahantu mu gahoteli, ahantu hihishe, ahantu h'ibanga, ubundi ahita yinjira. Duhita tubona yuko ari maneko Jackie Chan ni timu ye. Umugabo witwa Richard yabwiye Jackie Chan ko uyu munsi agomba kujya kuneka Abarusiya bakekwaho gucuruza ibiyobyabwenge n'intwaro. Gusa uyu munsi bikaba bitandukanye cyane ko bano Barusiya hari igikorwa kibi bashobora kuba bakora. Igihe cyo kugenda cyari kigeze, Jackie Chan akata ferabeto zari zikikije ahantu yari agiye guca, ubundi ahita abwira bano mu bosi we gutegereza signal ye, ubundi bagahita bamutabara. Tugaruke ku byihebe by'Uburusiya biri muri Amerika, asigaye umukuru wabo abahereza igisasu cya C4, abasaba yuko nibarangiza ibyo barimo gukora bagomba guhita bahaturitse aho hantu hose. Tugaruke kuri maneko wacu, we ari gushakisha amerekezo y'aba bagabo ahantu baherereye, ubundi duhita tubona yabaguyeho, atangira gushaka uburyo ki abageraho neza, agatangira guhangana nabo. Yakoze ku bw'Imana byaje gukunda, uwo mugabo Jackie Chan agwana nabo, atangira guhangana nabo kandi birangira batsinze. Bamwe mu bapolisi bakorana na Jackie Chan barahageze, ubundi bamufasha gutwara icyo kigabo kigize kara kajyahe mu kurimbura abantu, ubundi bahita batugarura muri cya cyumba cy'ibanga. Jackie Chan mu kuza agenda bamuhereza félicitation ko yakoze akazi neza. Gusa muri uko kuganira na bosi we, agenda baganira, twese tubona yuko ariyo misiyo ya nyuma akoze, ko agiye kwegura, ubundi agenda abwira bagenzi be ko agiye kwishakira umugore iwe akabireka. Ntibyatinze, Jackie Chan yasezeye abo bagabo, ubundi ahita yigendera. Batwereka ku rundi ruhande wa muryango, agapusi kabo kagiye hejuru ku mategura, ubundi batugarura kuri wa mugabo Jackie Chan yakoreye agasurprise uno mudamu, amuzanira indabo. Ubundi bano bana banafite n'umuco mubi, babonye uno mugabo Jackie Chan bahita bigendera, kuko baramuziraga cyane. Jackie Chan yasabye imbabazi uno mudamu ko atumye abana be bagenda. Asigaye uno mudamu amubwira yuko nta kibazo kibirimo. Umwana w'uwo mudamu akajya amukurura ngo ati ngo ashaka ko ipusi ye ngo igaruka cyane ko iri hariya hejuru ku mategura. Uwo mubyeyi yabwiye uwo mwana ko ari buze kubikora mu nyuma, ahita yigira mu nzu. Jackie Chan asigarana n'ako kana. Jackie Chan nk'umuntu ushaka rero urukundo rw'aba bana kandi agiye no kubana n'umubyeyi wabo, yahise ajya kukamuzanira hejuru ku mategura ahantu kari. Technique z'Abashinwa yahise nzimenya, niyo mpamvu bavuze ngo tiyo ushaka umubyeyi ukunda umwana we. Jackie Chan ageze mu nzu asangamo ibirangi bishushanyije nabi, ubona ko ku maso rwose bisa nkaho biri kumubowa. Gusa nk'umuntu ushaka urukundo rw'uwo mubyeyi, yavuze yuko ari agatangaza bitangaje, kuko umukunzi wawe ntiyakora ikintu rwose uvuge ko ari kibi. Iyi couple isa nkaho yishimiranye, baje kuyambirana, ubona ko babirimo neza. Gusa hafi aho hari akana k'agahungu katishimiye ibyo kabonye, cyane ko kangaga uno mugabo Jackie. Ibyacu ntibyatinze, aho umubyeyi yazaniye abana b'ibituzi byo kurya mu gitondo, asanga bamutangiye banaruriwe. Uno mubyeyi atangira kubaza abana b'impamvu uriya mugabo bari kumwe bamwanga. Umukuru urimo atangira kuvuga ko yamubonye ngo yumva yaruka, undi akavuga yuko ameze nk'irobo, undi akavuga yuko ari nka siriboruge, bose bakavuga ibyo bashatse. Uno mubyeyi yatangiye kumvisha abana b'ukuntu uriya mugabo ari umugabo mwiza, ko akunda science, agakunda na politike, kandi ashaka umugabo uzajya umukundira n'abana be. Gusa bano bana bo siko babyumvaga, ahubwo bavuze yuko uriya mugabo rwose bamwanga cyane ko batera irungu. Uno mubyeyi nawe abyumvisha ararakara, ubundi ahita yigendera ababaye. Duhita dusiga ba bana bari gupanga ikintu kibi bazakorera Jackie Chan, rwose kikamubabaza cyane, ariko niko bigenda iyo waje ahantu batakwishimiye. Bidatinze bahise batugarura ku kigo cy'ubutasi. Wa mugabo witwa Richard ari kubwira bosi ukuntu cya kihebe Jackie Chan yari yafashe cyabacitse. Icyo kihebe cyaje gucikishwa n'Abarusiya bagenzi be, aza mu kadege, aza yubashywe nka minisitiri. Tugaruke kuri Jack, aze kwesitara agaconnexion kuri ya nzu kugira ngo abana bazajye bareba televiziyo. Ibyo byose akabikora kugira anezeze abana, bazajye bareka gukomeza kumwanga. Naho uno mukobwa we akomeza kwanga nyina bitewe na wa mugabo Jackie Chan amusaba kumuvira hano mu cyumba cye, agahita agenda. Uwo mukobwa yangaga Jackie Chan kugeza n'ubwo yahamagaye kuri telefone Jackie Chan ari kumwumva avuga yuko uwo mugabo rwose atamwishimira kandi ababajwe n'ukuntu agiye kubana na mama we. Ibyacu ntibyatinze, mu gitondo kare cyane Jackie Chan yaje guhamagarwa na Richard wahoze ari boss we, amubaza amakuru ye, amubwira yuko na cya kihebe cyaje gucika mu nyuma. Gusa Jackie Chan nk'umuntu wavuye ku kazi yabwiye uwo muboss ko ibyo bitamureba rwose, ko bitari muri gahunda ze. Uwo muboss akomeza kumubwira yuko bagiye kuri website y'icyo kihebe, ubundi babona amakuru batashoboye gusobanukirwa. Jackie Chan we icyo yabwiye uwo muboss, yamubwiye yuko icyo yabafasha ari uko bamwohereza ayo makuru nawe akareba ayariyo. Naho Richard akomeza kubwira Jackie Chan ko kuba kiriya kihebe cyabacitse ko bashobora kuba bafite abagambanyi muri bo ariko batabashe kumenya, anamubwira ko agiye kumwohereza ayo makuru kuri computer, ko agomba gusuzuma akareba ko bwamugezeho. Ibyacu ntibyatinze, Jackie Chan yaje mu cyumba cye kibanga, ubundi akurayo computer, atangira kureba muri files ararebe ko ari amakuru arimo, ubundi asanga nta kintu cyari cyahagera. Gusa ibyo ntibyatinze, yaje kurogorwa n'umuntu wamukomanze, ahita afunga ibyo yari arimo, ajya kureba umuntu umukomanze, asanga ni Kirema, nyina w'aba bana, aje kumubwira yuko agiye kwa muganga kugwaza isi urwariye mu bitaro kuko nta wundi muntu wamwitaho. Ibyo bikaba bigiye gutuma agiye gushaka umuntu umusigaranira abana. Jackie Chan nk'umuntu ushaka ko bano bana bamukunda yafatiranyije ano mahirwe, ubundi asaba uno mubyeyi ko bano bana yabasigarana akabarera. Ibaze noneho bari abana rwose nibumva ko uno mugabo bazira banga urunuka ko agiye kubasigarana, izajya Imana ntabwo babyemera pe rwose. Ntuzacikwe n'akandi gace k'ubutaha, uno mugabo Jackie Chan ari kurera bano bana. Mbere na mbere manza ukore subscribe kuri iyi channel mu gihe ubonye video nziza, kugira n'ikindi gihe uzajya ubona izindi nziza kandi zirushijeho. Murakoze.